icyicaro mwebwe muze mumpamagaye abandi bari bose bahagarara aho bageze uretse guhamagara ugezweho abandi bari hanyuma dusabe umuntu waba umuyobozi muri Kiliziya Gatolika bugufi hano bakora umuryango remezo abashumba mu matorero bahita bakurikizaho hano genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire wihangayika habonetse muganga gakondo ukoresha imiti iva mu bimera muganga gufasha mu ndwara zikurikira waba warabaswe n'ingaruka zo kwikinisha niba kandi mu mabanga y'abashakanye bitagenda neza ngwino tugufashe bivuza indwara zikurikira harimo umwijima, impyiko, amibe, igifu, umutwe, prostate, imitsi ndetse no kubyimba. Namwe turabafasha. Akarusho kandi kubivuza indwara zirimo nk'amarozi abatugezeho baratwirahira. Mahanga namwe mwihangayika kuko imiti yacu ibageraho byoroshye. Dukorana na DHL tukabagezaho imiti mu gihe gito. Bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri nimero uri kubona kuri screen yawe. Abasirimu bamaze kutugana muri Fabula Hotel. Urifuza gukoresha ibikoresho byo mu nzu byiza kandi bigezweho, Fabula Hotel ni igisubizo ku batugana. Dukora ibikoresho bitandukanye harimo nk'utubati, intebe zo muri salo, ibitanda na matera, TV stand, intebe zo muri jaride, intebe zo muri salle à manger, izo kuri piscine, garde-robe, ibitanda by'abana, intebe zo kuri comptoir, ibikoni bigezweho, ibikoresho byo mu biro ndetse n'ibindi bitandukanye. Design yose ushaka turayigukorera. Aha bagukorera ibikoresho byiza kandi bigezweho ku giciro cyiza nko muri Fabula Hotel. Wadusanga aho dukorera mu Gaciro ka Gisozi cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero zikurikira 079 12 40 88 Fabula Hotel, igisubizo ku batugana. Amaso yacu yaramubonye, amatwi yacu aramwumva, yahinduriye benshi kugukiranuka, asoje urugendo arataha.
bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma ararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma ararutse soje imirimo ye ararutse inshuti ya Yesu arushye mu gituza arutse imirimo n'imihati asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse nubwo amarira atemba ku maso yacu imitima yacu irimbana n'ijuru kubw'ihumure duhabwa na Kristo ko n'urupfu rutadutanya nawe araruhumurizwa na Kristo uko iteye hano ariko turabashimira gutabara no kudufata mu mugongo nabo tumaranye iminsi kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane kugera uyu munsi protokoli dufashe umusaza yegereye Silver hepfo muzabona uko yegera mu cyacuru protokoli dufashe twatangije rero n'isengesho kandi turarishoje dushimiye abo muryango remezo bashiki bacu bafashe gusenga gahunda ya kabiri iri bukurikireho ni gato cyane iminota 2 incamake z'ubuzima bwa Chantal gahunda ya gatatu turaza gusezera hano mu rugo gahunda ya kane no gukomeza ku kiliziya hano mu Yabaraya tugomba kuba tuhageze saa 7 murabizi ko ibintu ari gahunda dufite saa 6:23 nitukabya turakoresha iminota yose hamwe 12 cyangwa n'itanu gahunda zose ziri hano turi mu rugo rw'umubyeyi wacu Hategekimana Gregor dufite agahinda n'umubabaro bituruka mu ko twagize ibyago twabuze uwacu wadukuwemo kuri bamwe ni mushiki wacu ku bandi ni umubyeyi wabo ku bandi ni umwana muri rugo witabye Imana uyu umubyeyi Marie Chantal yavutse ku itariki 3 z'ukwezi kwa 9 1949 yitaba Imana cyangwa se asoza urugendo rwo mu isi itariki ya mbere z'ukwezi kwa 4 2026 yari amaze imyaka isaga 37 hanyuma yari afite urugo asize umuryango harimo ababyeyi abavandimwe n'abandi by'umwihariko asize n'abana 3 yabyaye mu nda ye twese turavuze ngo Imana imuhiruko ridashira kandi Yesu amutuze aheza ko twamaze gusenga rero ngira ngo ingingo ya kabiri yari incamake z'ubuzima bwe yabanaga n'abana amahoro benshi kumvisha abanya kuva ku itariki ya mbere kugeza n'ejo n'uyu munsi ntago tuza kubigarukamo kiretse nitugera mu ndi mwanya wabigenewe twumvisha umuntu umwe mu bakozi be yafashije gufasha abasha kwiyubakira inzu twumvisha abo yagaburiye abo yaguriye imyambaro n'ibindi byinshi ubuhamya rero nubwo bwibanze dijya nazamura indirimbo amasegonda atuzuye umunota tuzahora dusoma ubuzima bwe n'igihamya cy'uko yabanye
batambuke basezera ubwo yabaraho mu mareke abandi batambuke basezera umara gusezera ati icyaha itasohoka haruguru gatoya mpamagara abantu mu byiciro mwebwe muze muhamagaye abandi bayo bari bose bahagarara aho bageze uretse guhamagara ugezweho abandi bayo baretse hanyuma dusabe umuntu waba umuyobozi muri Kiliziya Gatolika bugufi hano bakora umuryango remezo abashumba mu matorero bahita bakurikizaho hano baze basezere haramutse hari se wabo cyangwa nyirasenge nawe agasezere utari wabona ukuntu azamuka turabikora mu byiciro umuryango wa bugufi ushumba twabaha imwanya muze namwe musezere ndirimbo igurimo nta kibazo nyuma y'imiryango nyuma y'abayobozi mu itorero no mu idini dukeneye abantu bo mu nzego z'ubuyobozi dukeneye tifu haba hari umusirikare umupolisi baze babanza dusezere abantu bo mu nzego z'ubuyobozi babaye bahari ko twabanye kuva ku itariki ya mbere baze basezere abandi baraba baretse amaso yacu yaramubonye amatwi yacu aramwumva yahinduriye benshi kugukiranuka asoje urugendo arataha n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye
tuzahora dusoma ararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma ararutse soje imirimo ye ararutse inshuti ya Yesu arushye mu gituza aruhutse imirimo n'imihati asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse nubwo amarira atemba ku maso yacu imitima yacu irimbana n'ijuru kubw'ihumure duhabwa na Kristo ko n'urupfu rutadutanya nawe araduhumurizwa na Kristo ntacyadutanya nawe ntacyo rutadutanya nawe tuzahumurizwa na Yesu ko n'urupfu rutadutanya nawe araruzi nimuhumure mukomezwe na Kristo urupfu ntirwadutandukanya nawe urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma soje imirimo ye ararutse inshuti ya Yesu arushye mu gituza aruhutse imirimo n'imihati asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse nubwo amarira atemba ku maso yacu imitima yacu